Abavandimwe n'inshuti abakunzi ba indirimbo nshya TV nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi mbifurije ibihe byiza. Ni ukuri kwihangana biranze kuko urupfu rukomeje kudutwara abavandimwe, urupfu rukomeje kudutwara ababyeyi, urupfu rukomeje kudutwara inshuti. Ni ukuri turi mu isi koko twabuze gakondo. Mu minsi ishize twumvishe urupfu rw'umuririmbyi wa korali Tugisiyoni, ruratubabaza cyane, asiga abana babiri b'imfubyi. Mu gihe hano mu muryango wa indirimbo nshya Family twari turimo duteranya amafaranga yo gufasha izo mfubyi uwo mubyeyi yasize. Nanone inkuru y'akababaro y'umusaza, umubyeyi, umukozi w'Imana, umukuru w'itorero, perezida w'ibihe byose wa korali Abatwaramucyo, umusaza Papa Kome Ntihinyuka Azariya, nawe uyu mwanya inkuru y'akababaro itugezaho mu muryango wa indirimbo nshya Family. Ni ukuri ni ibintu bibabaje cyane. Itangazo rya Breaking News rishyuzwe ahagaragara na korali Abatwaramucyo riragira riti: korali Abatwaramucyo, tubabajwe no kubamenyesha urupfu rw'umuririmbyi wacu Azariya Ntihinyuka. Yasinziriye ku wa 24 z'ukwa gatandatu 2024 muri CHUK azize uburwayi. Azariya rero umusaza, umubyeyi, umukozi w'Imana, umuririmbyi rwose ubikunda cyane bitema mu maraso no mu isokoro, Azariya arasinziriye, Azariya nawe aragiye. Ni ibintu bibabaje cyane, rwose birababaje cyane. Rero abaririmbyi benshi nk'uko ku ndirimbo nshya Family hahuriye n'urubuga mu by'ukuri ruhuriyeho n'abayobozi b'amakorali n'abatoza n'abaproducer baba aba audio na video n'abanyamakuru. Mu by'ukuri n'urubuga navuga rukomeye ruhuriweho n'abaririmbyi kandi b'abayobozi bagize rero ubutumwa bagenda batanga bakurikije iyo nkuru y'akababaro imaze kutugeraho. Nk'uyu nguyu witwa John Sindambiwe, muramuzi muri korali Abahamya, yagize ati: inkuru y'akababaro nuko muze Azariya ari we Papa Kome amaze gusinzira mu bitaro bya CHUK. Noneho Aurore Kamire nawe ni umuririmbyi ukomeye mu Batwaramucyo, yagize ati: inkuru y'akababaro nuko muze Azariya amaze gusinzira azize uburwayi mu bitaro bya CHUK. Imana ikomeze umuryango mugari wa korali Abatwaramucyo n'inshuti zabo. Naho Mire wo muri Ambassadors of Christ Choir yagize ati: oh, mbega inkuru mbi DC. Mu by'ukuri ni inkuru yaduciye yabahinshaye umugongo hano mu maririmbyi. Umunyamakuru Celestin wo ku Ijwi ry'Ibyiringiro yagize ati: niyiruhukire, yakoze byinshi byiza muri uyu murimo wa data, ibisigaye dutegereje umunsi urupfu ruzakurwaho. Naho Tito dukunze kwita Papa Nzobere, korali Nzobere y'abana y'Igikondo murayizi, yagize ati: oh my god, mbega inkuru mbi we, Imana ikomeze umuryango muri rusange. Naho MC Sankara wo muri korali Abwirizabutumwa yagize ati: hari urusengero yari afite Bugesera Gakindo, sinzi DC niba asinziriye arurangije, yahakoze umurimo ukomeye, ashyiraho utumenyetso tw'amarira.
naho Johnson wo muri Hallelujah ku Gisenyi nawe tubana kuri urubuga rw'indirimbo nshya Family yagize ati oh la la pole sana mbege bibi kakiru pole sana batwara mucyo pole sana kabisa. Naho Esther nawe uwo mu bagenzi uririmba ijwi rya Ruto yagiye ashyiraho nawe indirimbo zakorera abatwara mucyo uko bigaragara neza ahimbwe na n'umusaza Kerema rero uwo muri wahoze muri version ubungubu uba mu Ruhengeri ubungubu n'umuproducer Kerema muramuzi w'umucuranzi yavuze ati twihanganishije abatwara mucyo Kacyiru. Oliva umizero sibo bugingo yavuze ati yo bakomere pe umurimo yahawe yawukoze neza muri iyi si ntiruhukire naho mu gitondo cy'abera batwara mucyo bakomere. Ereda umuhanzi wo ku Gisozi mu itorero rya Gisozi Ereda sanze yavuze ati oh bihangane n'ukuri ntibyoroshye muri iyi minsi yo Mazimpaka Viateri w'ikinazi yagize ati nibakomere pe isi byagakwiye gutuma dutekereza ko atari wacu bityo tukabaho twizeye yuko tutazi umunsi n'igihe naho uyu witwa Johnny wo muri korali Desert Stream Singers yagize ati yo mbega we ntacyo umuntu yavuga pe Imana ihumurize umuryango we n'abatwara mucyo kwaya. Fanuel umuhanzi uririmba ku giti cye yavuze ati ye baba we Imana itange ihumure urupfu rudushegesha ruzakurwaho Yesu agarutse. Bazubagira Elina wo muri korali abatwara mucyo yavuze ati ni ukuri murakoze gusa ntibyoroshye. Bazubagira yakomeje avuga ati urakoze John gusa turatunguwe nubwo yararwaye kuko ejo twaravuganye kandi rwose tubona atari wo kugenda pe. Toyota rero Toyota mwiza Toyota uririmba muri kwari abagenzi ndetse na ambassadors ndetse no muri Cantante Domino yagize ati twihanganishije umuryango wa Zaria nakorera abatwara mucyo nimukomere ku isi niko biri. Rero murumva abaririmbyi bo hirya no hino bababajwe n'iyi nkuru. Rero turakomeza kugenda tubakurikiranira gahunda uko igenda itegurwa. Icyo twavuga ni uko iyi si ari imburabuturo, ikindi kandi nuko tugomba guhora twiteguye. Wabona bukeye ukiragiza Imana ugasaba Imana kuguha gukiranuka mu masaha 28 utangiye kugira ngo hagize ikiba ugende witeguye. Nuko rero mureke rwose turusheho kwihangana kuri abatwara mucyo mwihangane umuryango indirimbo nshya Family ndetse n'indirimbo nshya TV turifatanyije. Yesu abakomeze mu izina rya Yesu. Ni mwene So Jalik Munyameta muzi kandi inshuti yanyu. Yesu abagirire neza kandi abakomeze. Amina.